twakiriye abantu badukurikiye mu gihe cy'Ubuntu TV. Yewe mubona kuri kamera nitwa Muranga François. Dukomeje cya kiganiro cyacu iminsi yo kujijwa. Imana yarayirengagije. N'abari inyuma ya kamera muraza kumva bavuga murabamenyereye. Imana yirengagije iminsi yacu yo kujijwa. Ariko mu gihe turimo tugenda turushaho guhishurirwa uburyo Satani yagiye ahumira abantu amaso mu mubiri, akabahumira amaso mu hahandi ku giti kimenyesha icyiza n'ikibi. Niho abantu bahumira amaso. Noneho niyo umuntu agerageje kureba arebesha ya maso yandi yagize ubwo mitangira ibice bitatu haraho yageze ngo igihe Adamu inzoka yashukaga Eva ngo yabonye ko icyo giti ngo ari cy'igikundiro ngo kandi ko ngo gifite ibyo kurya byiza. Urumva yararebye, sibyo? Ayo maso rero niyo n'ubu ngubu abantu barebesha. Kare nari muganira n'umuvandimwe, wenda ni naho nshaka ko tuza kuganira. Nari muganira n'umuvandimwe nsanga tuganira ku bijyanye n'icyorezo turimo cya COVID. Naza kuma umurongo mu kanya twari turimo tusoma, ambwira ukuntu Bibiliya ivuga ngo imibiri yanyu mwebwe ubwanyu umubiri n'ubugingo birarindwe ngo bitazajyaho umugayo ubwo Kristo azaba agarutse. Noneho akagaragaza ko mu kurinda umubiri harimo no kwirinda kuwutera vaccine cyangwa se vaccination. Ukabona ko abantu barebera muri ya maso nyine Eva yarebeyemo, bakabona ko icyo giti ari cyiza. Ukibaza, muze namwe kumfasha abo turi kumwe kugira ngo duhe umucyo abantu badukurikiye. Ukibaza, ese umuntu ashobora kuba umurinzi w'ubugingo? Umuntu ashobora kuba umurinzi w'ubugingo? Bibiliya igaragaza ko umurinzi wabwo ari Kristo. Kristo niwe urinda ubugingo bwacu kuko niwe wabuduhaye. Umuntu ashobora kuba umurinzi w'umubiri we? No, ku buryo bw'abantu hari ibyo wawurinda, biragaragara ko hari ibyo wawurinda. Ariko niba udashobora kuba umurinzi w'ubugingo bwawe, n'uba umurinzi w'umubiri wawe, w'umwuka wawe, no kuba umurinzi w'umubiri wawe ntabwo byakunda. Byumva ute? Niba wumva byakunda, byumva ute? Umuntu yawumuhe yego yari umuntu urinda umubiri we. Hose hari abantu barinda imibiri yabo. Uko tubizi, yego, tugiye mu bigaragara mu by'Imana yaduhaye kumenya. Hari ibyo Imana yaduhaye kumenya bisanzwe bizi, kandi Imana niyo yonyine yabitanze. Sibyo? Yaduhaye kubimenya. Sibyo? Ubu ngubu nta kintu gishobora kwinjira muri iryo jisho ryawe ubanje guhumbya. Ubwo ndo umurinzi w'ijisho ryawe. Ubwo ijisho ryawe nyine rifite protection. Nawe ariko se ntihariho abantu badafite iyo protection. Iyi protection ntigomba kuba ifite commandement Samuel. Byanze bikunze. Ni muri wowe n'ubundi wize biology urabibona. Ko n'ubundi bizarebe niyo bagiye gukubita ikintu urarinda. Ibintu byose urazinga. Agomba commandment. Kubera ko ubu rero reka turebe ko iki kirinda ijisho no nshaka ko tuza guhera turavuga kuri iri jambo tubyumve neza. Ubugingo n'umubiri wawe birarindwa. Ntabwo Bibiliya ivuze ngo urinde ubugingo bwawe n'umubiri wawe. Bigomba kurindwa. Bigomba kurindwa. Twumve neza ko ubwo bugingo n'uwo mubiri biri kuvugwa
umwuka n'umwuka barawuvuga n'umwuka atari kuko hari ibyo dushobora kurinda imibiri yacu of course birahari ntabwo wakifata ngo unywe aside sibyo umuntu afite ubushobozi bwo kurinda umubiri we niba mutari munabizi umuntu afite ubushobozi bwo kurinda umubiri we binanze anongeramo uburinzi sibyo yego kuvuga muri urukingo abahanga bavuga ko ni antibody barimo kudutera ziza kudufasha kugira ngo zifashe umubiri kugira abasirikare muzi ko ngo umubiri ugira abasirikare nawe ubwawe Imana yawuremye kuko wirinda wowe ubwawe mbese uyu mubiri tubona turimo kwibaza niwo Bibiliya yavuze ngo birarindwe kubera ko twebwe ikigaragara nuko dufite ability cyangwa ubushobozi nyihanganira gukoresha iryo zina dufite ubushobozi bwo kurinda umubiri wacu umuntu afite ubushobozi bwo kwirinda kurwara impyiko mu gihe anywa amazi neza buri munsi umuntu afite ubushobozi bwo kwirinda diyabete mu gihe adafata isukari cyangwa adafata ibintu bijyanye n'isukari umuntu afite ubushobozi bwo kwirinda malariya mu gihe arara mu nzitiramibu cyangwa agacomeka akantu karwanya imibu ubwo bushobozi umuntu arabufite sibyo ariko se noneho turarinda iki umubiri turawurinda iki birarindwa iki ibyo tubirebeho n'uburyo jambo warivuze turi develop umwuka ubugingo n'umubiri birarindwa iki birarindwa nde sibyo icyo cya mbere icya kabiri mbese uyu mubiri barimo kuvuga ni uyu mubiri usanzwe tubyibazeho tudevelopa aho hantu kugira ngo tuze kugera ku ntuza nziza murabyumva ute papa reka tubanze dufatanye gusoma iryo jambo neza turi mu Batesalonike ziriya Bibiliya yanjye Batesalonike wa mbere ibice 5 ku murongo waho wa 23 Batesalonike wa mbere ibice 5 biri ku murongo wa 23 haravuga ngo Imana y'amahoro ibeze rwose kandi mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo n'umubiri byose birarindwe bitazabaho umugayo ubwo umwami wacu Yesu Kristo azaza hano impamvu mvuze ngo tubanze tuhasome kugira ngo tubumve neza nari ngambiriye kugira ngo dusobanukirwe kino kintu ni ukuvuga ngo hari igikorwa bavuze cy'uko Imana ari igomba kubikora Imana ari ibikora baravuze ngo Imana y'amahoro ibeze rwose sibyo ntabwo bavuze ngo mwebwe mwiyeze baravuze ngo Imana y'amahoro igire gute ibeze rwose kandi mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo n'umubiri byose birarindwe bitazabaho umugayo ubwo umwami wacu Yesu Kristo azaza nushaka usoma umurongo ukurikira nawo musimbonamo kandi ibahamagara niyo kwizerwa no kubikora amen izabikora ni Imana ibikora ariko nimvuga ni Imana ibikora nshatse kuvuga iki reka tubanze turebe ibyo bice niyo yo kwizera nimbivuga ndabashatse kuvuga iki reka tujye muri ibyo bice tubirebeho gato nubwo tutabijya muri detail none ahangaha iyo bavuze umwuka aricyo gice dukoresha indimi z'amahanga ko mu mubiri bijya binanirwa gutandukanya ubugingo n'umwuka sibyo ariko igice cyitwa umwuka nicyo cyitwa esprit cyangwa spirit mu cyongereza noneho igice cya ubugingo
nicyo cyitwa ame cyangwa se soil. Noneho igice cyitwa umubiri nicyo cyitwa fresh. No, ntabwo ari flesh, niyo body cyangwa se core. Niyo body cyangwa se core. Ibyo bice akaba ari ibice bigize umuntu umwe. Ni ibice bigize umuntu umwe, nk'uko impamvu Imana yabikoze ni uburyo butangaje cyane. Urabona Imana nayo mu buryo bwayo butatu. Ntabwo ndi gushaka kuvuga ngo kuko bajya bigisha ubutatu butagatifu. Yigaragaje mu itangiriro niho bajya babivuga igice cya mbere. Ndi kuvuga ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Irangije iravuga ngo habeho. Hejuru ngo umwuka w'Imana yagendaga hejuru y'amazi, umwijima wageraga imuhengeri. Ariko ijambo rishatse kuvuga iravuga ngo iravuga iti mbere habanje kuvuga ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi, ariko umwuka w'Imana yagendaga hejuru y'amazi. Irangije ivuga ijambo kandi iryo jambo yavuze iravuga iti haleluya, habeho umucyo. Iryo jambo yavuze, urumva ni rya jambo givuga muri Yohana ari kurivuga iryo jambo, avuga ngo mbere na mbere hariho jambo. Iryo jambo akaba ari ryo Kristo. Hari Imana yaremye ijuru n'isi, wabyumvise? Hari umwuka w'Imana wagendaga hejuru y'amazi, ariko hari n'ijambo yavuze. Iryo jambo akaba ari ryo Kristo. Icyo nashatse kuvuga ni Imana yigaragaje mu buryo butatu, ariko ni Imana imwe, ahubwo yigaragaje ku mpamvu za mission zayo. So rero kuduhereza ibice bitatu natwe mu by'ukuri ni reflex bw'umuntu, ni nk'ikimuri kijya kugaragaza Imana itagaragara mu buryo bugaragara, tukayibona mu ishusho yayo mu buryo bugaragara muri twebwe. Amen. Uburyo umuntu ashobora kuba agizwe n'uburyo butatu, mu by'ukuri ushobora kuba budatuye ahantu hamwe ariko bigize umuntu umwe. Reka mbibutse iki kintu, ntabwo umuntu ari umubiri nk'uko abantu bamwe babizi. Abantu bamwe biyizi nk'uko bavuga ngo umuntu afite umuntu, biyizi nk'umubiri, kandi ari nyamara mu by'ukuri umuntu ntabwo ari umubiri. Niyo mpamvu tujya tuvuga ngo umubiri wanjye, umubiri wanjye umaze iminsi utameze neza. Umubiri wa Nkuranga, urumva Nkuranga afite umubiri. Niyo mpamvu batangaza kuri radiyo ngo runaka yavuye mu mubiri, ariko umubiri we bazawuherekeza ku irimbi ku wa kangahe. Uyu munsi yavuye mu mubiri, ariko umubiri we bazawujyana. Impamvu mvuze ibyo bintu byinshi birasasira ikintu kimwe ngira ngo tuvuganeho, cyitwa kumenya yuko umuntu atari umubiri. Sibyo? Umuntu ntabwo ari umubiri, ahubwo umuntu afite umubiri. Rero iyo tuvuze umuntu tuba turi gushaka kuvuga iriya esprit, uriya mwuka w'umuntu wihuje na soul, niyo yitwa umuntu. Amen. Esprit niyo igizwe nicyo bita umutimanama w'umuntu. Noneho soul cyangwa se ame y'umuntu cyangwa se ubugingo bw'umuntu, niho haba icyicaro cy'imitekerereze cyo twakwita mind. Hakaba amarangamutima y'umuntu n'ubushake bwe. Kwa kundi umuntu avuga ngo uri kumubwira ibintu akabitekerezaho, ntabwo biririye ku mubiri, ahubwo ni ibintu biririye kuri ame yawe, ukabitekerezaho. Umuntu wamubwira nabi akarakara akishima, agaba yafata umwanzuro wo kuza kugukoraho cyangwa se kuguhunga, kugenda ubushake bwe bugakora. Urumva ibyo bintu ntabwo biri kuri nivo y'umubiri, ahubwo biri kuri nivo y'umuntu we w'imbere. Uko umuntu atekereza, uko umuntu yumva ibintu, ariko ibyo byose bifite esprit ibigenga. Ubwo bwenge bw'umuntu, ayo marangamutima y'umuntu, ubwo bushake bw'umuntu bufite umwuka ubugenga. Nabyumva? Bufite umwuka uri hejuru ugenga imitekerereze y'umuntu, ugenga amarangamutima y'umuntu, ugenga ubushake bw'umuntu. Noneho umubiri kuko ari tool, ni igikoresho ugasohoza icyo imbere
bakoze cyangwa batekereje cyangwa se bibwiye. Umuntu yibwiye muri we, umubiri ugasohoza icyo imbere batekereje. Amen. Paul nibyo avuga mu gice cy'Abaroma cya 6 ari kuvuga ngo umubiri wanyu iyo mushatse uhinduka intwaro ikoreshwa ibyo gukiranuka cyangwa se ukaba intwaro yo gukoresha ibiteye isoni. Siko se Paul ariko avuga wakoreshwa kuko ni igikoresho. Umubiri ni igikoresho, ntabwo umubiri ari ugambirira. Umubiri ntugambirira gukore, ahubwo imbere nibo bagambirira gukora umubiri ugasohoza. Amen. Kuki bavuze rero ngo Imana niyo yo kwizerwa, ni igomba gukora ibigibi byo kweza Imana y'amahoro ibeze? Ni ukuvuga ngo Imana ni umwuka. Niyo mpamvu Yesu yabivuze mu gice cya 4 cya Yohana avuga ngo Imana ni umwuka n'abayisenga bakwiriye gusengera hehe? Mu kuri no mu mwuka. Ukuri se ni iki? Umwuka ni iki? Nabwo Yesu yongera kubivuga mu gice cya 6 umurongo 33 avuga ngo amagambo mbabwira niyo mwuka kandi ni nayo bugingo. Hejuru yabanje kuvuga ngo umubiri ntacyo umaze. Amagambo mbabwira niyo mwuka kandi ni nayo bugingo, niyo yifitemo ubuzima. Amen. Niyo yifitemo ubuzima. Noneho rero ni ukuvuga ngo impamvu Imana ariyo yo kwizerwa, akaba ariyo murinzi yo kurinda ibyo bice bigize umuntu. Ni ukuvuga ngo uko mwene data yaratangiye kubivuga ngo mu muntu yifitemo ububasha, yifitemo ubushobozi bwo kuba yamenya. Kuko nsubiye inyuma gatoya, umubiri wacu utungwa n'ibyo kurya bituruka mu gitaka, kuko umubiri ni igitaka. Wavuye mu gitaka, ugomba gutungwa n'ibituruka mu gitaka ukazasoreza mu gitaka. Ugomba gutungwa n'ibijumba, kawunga n'umuceri bituruka mu gitaka, bigatunga igitaka bikazasoreza hehe? Mu gitaka. Umubiri w'igitaka ugomba kuba mu mazu y'ibitaka, y'ibyondo by'ibitaka, kuko ni igitaka kigomba kuba mu mazu. Niyo mpamvu ntabwo ari gutebya no gusetsa, niyo mpamvu bavuga ngo kwa nyiri ibyondo. Kubera ko umuntu w'igitaka w'icyondo agomba kuba mu mazu y'ibyondo. Yego. Umuntu w'umubiri w'igitaka, ufite umubiri w'igitaka, ugomba kwambara imyenda ituruka mu gitaka. Amen. Ariko noneho rero umuntu w'imbere, wa wundi nababwiraga, wa muntu wacu w'imbere, esprit na âme yawe, we atungwa n'amakuru. Atungwa n'amakuru, atungwa na information, atungwa n'ijambo, mu yindi mvugo atungwa n'ijambo. Amakuru niyo mpamvu umwana uramugaburira ukamuha ibikomoka, ukamuha n'ibiki byose, ariko ukamujya kumugaburira amakuru. Ko wamugaburira umubiri we ukabyimba, ariko akaba ari ikigoryi. Iyo bajyanye umuntu rero mu ishuri mu buryo busanzwe, baba bagiye kugaburira ame ye, kugaburira imitekerereze ye. Nabyumvise? Kugaburira imitekerereze ye, akamenya. Kandi ibyo amenya nibyo asohoza mu mubiri, ibyo yamenye. Niyo mpamvu umwana atangira atazi kuvuga, ariko uko yumva amakuru y'ibyo abandi bavuga bikarangira azi kuvuga. Agatangira atari umuganga, ariko ejo bundi akaba umuganga utinyuka kubaga umuntu. Ko yamenye amakuru, ayo makuru abawe, ayo makuru amaze kuba we, asigaye aba ari confident ku buryo ahagarara akayakoresha. Noneho igikorwa rero, esprit y'umuntu yo irya amagambo cyangwa se imenya amagambo, imenya ijambo rituruka ku Mana, cyangwa se ijambo rituruka kuri Satani. Kuko Satani ni umwuka, ni Imana ni iki? Ni umwuka. Amenya ijambo rituruka ku Mana. Iryo jambo yamenye rero niryo buzima. Kandi iyo ryamubereye ubuzima, ubwo buzima yakiriye mu mwuka we, nibwo umubiri we usohoza. Ko nababwiye ko umubiri ari igikoresho. Umubiri ushinzwe gushyira mu bikorwa iby'imbere bazi, amakuru bamenye. Amen. Muravuga neza. Ni ukuvuga ngo hariya bavuze ngo Imana y'amahoro rero ibeze,
mwebwe ubwanyu umwuka, ubugingo n'umubiri byose birarindwe bitazabaho umugayo. Ni ukuvuga ngo umwuka w'umuntu Imana yagennye yuko igihe bivuga ba Yeremiya babivuga bakavuga ngo abantu bihangiye ibitega bitabasha guholdinga amazi, bitabasha kubika amazi. Ni ukuvuga ngo umwuka w'umuntu Imana yagennye yuko ugomba gukura amakuru ku isoko y'ubuzima ariyo Mana. Ko Imana niyo buzima, ni nayo soko y'ubuzima. Rero yagennye yuko umuntu agomba kumenya amakuru aturuka kuri iyo, kuko niyo buzima. Amen. Kuko Imana niba ariyo buzima, ijambo ivuga niryo buzima. Amagambo mbabwira niyo mwuka, ariko ni nayo bugingo. Kandi mu yindi mvugo nimvuga iryo jambo tuvuze, iryo jambo niryo Yesu, niryo Kristo. Amen. Ko si inyuguti umenya y'ijambo ry'Imana, ahubwo ni ukumenya Kristo muri iryo jambo. Kuko iyo ubonye Kristo muri iryo jambo niho uburiye. Amen. Iyo umuntu ahishuriwe Kristo, uhishuriwe Yesu mu ijambo, niho uburiye umutsima w'ubugingo, niho ubonye umutsima ushobora gutunga ton esprit. Umwuka wawe utungwa n'ijambo rituruka ku Mana, kandi iryo jambo ni uguhishurirwa Yesu mu ijambo ry'Imana. Amen. Haleluya. Kandi noneho icyo nongera ikindi, ntabwo ijambo ry'Imana ari inyuguti zanditse hariya, ahubwo Imana yihishura mu byo yaremye. Ubuzima tubayemo bwose bugaragazamo ijambo ryayo. Mu yindi mvugo, ubuzima bwose tubayemo bugaragaza Kristo, kuko Kristo niwe jambo. Amen. Aho umwuka wawe rero ushobora guhweza ugahishurirwa kumenya Kristo mu buzima bwose, umwuka wawe ushobora kuburya ukabona ubuzima. Amen. Noneho rero uko kurindwa navugaga, kuko tutaza kugira nabwo ngo ni ibintu nabwo Imana izakorera iyo ngiyo. Iyo Imana iguhaye information, iguhaye amakuru yo kumenya ibikurinze, kasubiremo, iyo Imana iguhaye amakuru yo kumenya ibikurinze, uburinzwe kugera ku kintu runaka, birasaba ko ayo makuru nk'urugero reka mubwire. Nshobora kubwira ngo muri ayo mazi, ni amazi yo kunywa, ariko nubwo bimeze gutyo hari akantu kagiyemo k'uburozi, ntuyanywe. Ni amakuru nguhaye. Nubwo waba ukunda amazi gute, ntushobora kuyanywa, kubera ko naguhaye information, kandi iyo information yawe yagiye kuri nivo ya soro yawe, ubwenge bwayibitse. Rero ugomba gukoresha iyo information mu buryo bwo kurinda umubiri wawe, kuko amazi kuko yangatuka mu gitaka atunga iki? Atunga umubiri w'igitaka. Niyo mpamvu rero wirinda, urindwa n'ayo makuru, siko se? Urindwa n'iryo jambo nakubwiye. Iryo jambo wamenye niryo rituma umubiri wawe udashobora kuba poison, udashobora kwangirika, udashobora kuba ikiroge wangirike. Aho ni kuri nivo y'umubiri, aho ushobora kwirinda ibintu by'umubiri biturutse kuko Imana yabivuze, kuko ariko yabivuze, ukaba urinzwe n'Imana, urinzwe n'ibyo yavuze. Amen. Iyo tubuza muri esprit yacu, kuko hari amakuru tumenya, ibintu biri kuri nivo y'umwuka, ikakubwira ngo ikakubwira uribuka Yesu hari amagambo yajyaga abwira abafarisayo, abigishwa be, ngo mwirinde agasemburo k'abafarisayo. Agasemburo se yabaga bamubaza kuvuga ati se ni imikati, akavuga ati no ni inyigisho. Ni inyigisho. Mwirinde inyigisho z'abafarisayo, kuko inyigisho, amakuru ashobora kukuroba muri nivo ya esprit, kuko ibintu wamenye ukabyemera birakuyobora. Rero niba kubwiye ngo wirinde agasemburo, ugomba kujya kumenya ku gasemburo kariko imyigishirize ya gifarisayo, inyigisho zitarizo, kuko nuzemera
urabikirogeye. Kumenya ayo makuru rero uburinzwe kuri nivo ya ame yawe. Amen. Mana ndugugisha, murakoze cyane. Numvise bihuje na bimwe bavugaga, atanze n'urugero numva ni byiza. Urumva kumenya amakuru harimo protection, kumenya ijambo ry'Imana uba wakiriye uburinzi bw'umwuka wawe n'ubugingo bwawe n'umubiri wawe. Wowe wegeze uvuga ngo umuntu anywa amazi kugira ngo arinde umubiri kurwara impyiko. Uwazanye information yo kunywa amazi ashobora kuba ataravuze ko utayanyweye arwara impyiko, ariko akavuga ngo munywe amazi. Bango kunywa amazi harimo protection yo kutarwara impyiko. Nyine nanjye ndashaka ahantu ageze, yageze ahantu heza, nshaka ko dukomeza tukahungukira kugira ngo dukure abantu mu rujijo, ko icyo avuze nanjye nongeraho ko ikintu cyose iyo tuvuze umwuka cyangwa esprit cyangwa spirit ni ikintu kimeze nk'uburyo buhari, sibyo? Ubwo icyo kuko muri siporo murabizi ko habamo esprit sportif. Ngiye nkunda gukoresha esprit sportif kugira ngo nsobanure esprit y'umwuka. Ndavuga ngo hari umwuka wo gukora siporo. Urabona abantu bari mu bihe, abantu benshi bakunda byita n'ibihe, kuko spirit zirahari. Hari na spirit ya antikristo. Abantu bakabaho mu bihe byo kubaho neza. Kuko aho ngaho nituhagera turabona ko icyo Imana iri kubwira hano ngo irindwe ni igitegerejwe kuzabona Kristo. Igitegereje kuzabona Kristo, bitazabaho umugayo ibyo bintu byose. Kuko ikigaragara ni uko umwuka wacu n'ubugingo n'umubiri, sibyo, bigomba kurindwa kugira ngo bitazabaho umugayo. Ubwo Yesu azagera gute? Ubwo azaba agarutse, ubwo tuzambikwa, ubwo umubiri wacu uzambikwa kutabora, sibyo? Ubwo rero bivuga iki? Bivuga ngo iby'Imana iri kurinda, icyo Imana iri kurinda ni umugayo, sibyo? Iri kurinda umugayo, ni umugayo. Ikintu Imana igiye kurinda uwo mubiri ni ukugira ngo uwo mubiri utazabonekwaho umugayo. Ikintu Imana iri kurinda uwo mwuka ni ukugira ngo uwo mwuka utazabonekwaho umugayo. Ikintu Imana iri kurinda ubwo bugingo ni ukugira ngo ubwo bugingo butazabonekwaho n'umugayo. Bivuze iki? Imana iduhumekeramo umwuka w'ubugingo, yaduhaye byose yari ifite, sibyo? Ariko tugira ubugingo nakita ko ari ubugingo buri aho butaragira spirit. Bisobanura ngo Imana yaduhaye byose. Umugayo rero waturutse hehe? Kugira ngo ari uwo mubiri, ari uwo mwuka, ari n'ubwo bugingo, byose bize n'uwo mubiri, byose bigirwaho umugayo. Kuko byose byahise bigirwaho umugayo, binazanira wa mubiri kuruha utarakagombye kuruha, kuko byose byarahanwe, sibyo? Ari ubugingo, ari umubiri wahanwe kutabona Imana, kutabana n'Imana. Icyo nicyo cya mbere. Cya kabiri, ubugingo bwacu bwabayemo nabwo bwabaye bwabuze Imana. Ni ukuvuga ngo ari uriya mubiri wari urimo Imana,
ariko uriya bugingo bwa buri mu Imana, ari mu mwuka byari biri mu Imana. Byose rero umuntu asanga Imana yigendeye, ntabe ihari. Niyo mpamvu yamenye ko umubiri wambaye ubusa, ubugingo bwe bugiye kwigenga, umwuka nawo birangiye. Ikintu cyahise kimwinjiramo ni esprit satanique cyangwa esprit y'antikristo, niko nabivuga. Iyo uwo mwuka rero waraje wangiza ibyo byose, ubikoresha uko ushaka. Ikigaragara nuko icyo Imana yari yaduhumekeyemo cyari kiturimo. Imana yari yaduhumekeye mu mwuka w'ubugingo, sibyo? Noneho rero Yesu yari afite umwuka, hariho umwuka w'Imana, yari afite amagambo. Ayo ngayo niyo yaje kweza wa mwuka gusa ngo byose bibe birarangiye. Kuko originalite n'uruhererekane rwabyo bituruka mu mwuka, kuko birava mu mwuka bijye mu bugingo, bijye mu bugingo. Ntabwo ari amarangamutima gusa, n'imitekerereze n'ubwenge bushake byose. Noneho ibyo ngibyo bihita bijya mu mubiri, sibyo? umubiri aba ari gusohoza, umubiri aba ari gusohoza. Ubwo rero umugayo uri hehe? Umugayo nk'uko ikibazo nuko abantu benshi umugayo si uri ku by'umubiri washohoje. umugayo uri mu mwuka, kuko wa mwuka niwo wanduye. Imana yo yamaze kuduhumekera umwuka wayo, ntiyigeze inawisubiza, kuko yaravuze ngo mwishubije mwese mwashira, ntiyigeze mwisubiza. Yaduhumekeye umwuka w'ubugingo, yawudushyizemo, ntiyigeze bisubiza. Ahubwo uriya mwuka ufite moteri, icyo twakwita moteri, buriya bugingo bufite moteri, ariwo mwuka. Uriya mwuka rero niho Imana ikwiye kubanza ikaba. nabwo umwuka wacu, Imana iba mu mwuka, Imana iba mu mwuka, ni nabwo ibindi bigira ubuzima, umwuka wacu. Noneho rero harimo iki? Iyo tuvuze spirit y'ikintu, iyo abantu bumva umwuka batekereza ibitangaza cyangwa ibintu bitabaho cyangwa ibindi bintu, ahubwo ni uburyo bushyashya bwo kumva ibintu bw'imyumvire, sibyo? Ni uburyo bw'imyumvire nk'uko Imana ibishaka, sibyo? Ni imitekerereze ngufashije uburyo bivuzemo, ni uburyo umuntu yumva ibintu udakurikije ibigaragara, ahubwo ukurikije ibitagaragara. Kuko Bibiliya iravuga ngo ibitagaragara nibyo byaremye ibigaragara. Kuko urabona noneho aho ngaho ugeze rero, aho harimo ni ukuvuga ngo ibitagaragara nibyo byaremye ibigaragara. Yego. Kandi turemera yuko ibitagaragara biri mu mwuka. Yego. Sibyo? Ni ukuvuga ngo rero hari abaremyi babiri hano. Yego. Kugira ngo twumve abantu baze kumva iby'Imana, impamvu bazana Imana ibarinde. Hari abaremyi babiri hano. Ni ukuvuga ngo ibyaremwe byamaze kugaragara. Ariko nubwo bigaragara, hari ibitagaragara byabyo by'umwuka. Sibyo? Noneho rero umwuka w'Imana urema ibigaragara ariko biturutse ku Mana. Umwuka wa Satani urema ibigaragara ariko biturutse kuri Satani. Niyo mpamvu rero ibituruka kuri Satani ni umugayo. Ubwo Yesu azagaruka bizaba ari umugayo, sibyo? Noneho icyaremwe si cyo gifite ikibazo, icyakiremwe niho hari ikibazo. Icyakiremwe originalite y'icyo kintu niyo ifite ikibazo, sibyo? Bivuga ngo rero, bivuga ngo Imana yacu, niyo mpamvu Kristo yaje atubwira amagambo ariyo mwuka, aduhereza iyo mitekerereze y'Imana mishyashya, atujyana mu gushaka kw'Imana.
birenze mu byo twebwe tubonesha amaso yacu, sibyo? Kandi ibyo tubonesha n'amaso yacu nabyo bifite umwuka wabiremye, sibyo? Ibyo tubonesha n'amaso yacu nabyo bifite umwuka wabiremye, ariko nawe uwo mwuka nawe ntituwuzi, kuko aho ngaho niho hari ibyicaro bibiri, niho hari insengero, niho hari urusengero. Ahubwo n'urusengero turimo kuvuga rura rusengero rw'Imana ufite ibigwari bigizwe n'ibice bitatu, rugizwe n'ibice bitatu. Urwo n'urusengero rw'Imana, ariko umwanzi cyangwa umushukanyi yagiye muri urwo rusengero yishyira hejuru, ajya hera cyane esprit, yishyira hejuru y'ibisengwa byose biri muri iyo esprit, sibyo? Buri gihe niko ameze. Uwo nawe ufite ibyaremwe rero bivuze iki rero? Bivuze ngo dukeneye nanone kwakira umwuka wa Kristo cyangwa ijambo rye tu. Hari ibintu nsomye hano ngendeye ku bintu wari uri kuvuga bintangaje, bitumye mbona ko kuko hakwiye kurindwa umwuka, hakwiye kurindwa umwuka. Icyo nashaka kuvuga umunsi yashatse kuvuga, yego, ntabwo Imana iturinda icyiza, iturinda ntiturinda ibiza. Ikiturinda kiturimo, sibyo? Rero umushukanyi we arabeshya, buri gihe arabeshya. Reka nze ndibereke. Abantu bajya bigira ko baba attacked by demons, hari abadayimoni banteye, Imana ikwiye kubarinda batarangira, sibyo? Ni nayo mpamvu uzasanga hari umuntu uri kurwana n'irari, arirwanisha ashaka gukora protection, bimeze nk'ibintu byamuteye biturutse ahantu. Umushukanyi yarabashutse, sibyo? Iyo kera uko bimeze, umuntu arwana n'ibiza birimo guturuka hanze. Niyo mpamvu akoresha n'uburyo bw'abantu kugira ngo abirwanye bitamwinjirana, afata n'amizire z'abantu, ariko ntazi ko kabutindi mutuyemo. Niyo mpamvu ndaguciye mu ijambo nako nukuri gucamo niguciyemo Mariko 7:20 ari nacyo kibazo gifarisayo cyose gifite, kuko cyumva ibintu gikurikije ibigaragara. Iyo ufite mindset yumva ibintu ukurikije ibigaragara, ibitero byawe biba biri bituruka hanze, ubuzi kuri muzima, utazi ko ufite ikibazo ukurikije umwuka wawe ndani muri wowe. Yewe nibyo nanjye nendaga gusoma hano mu Karindwi 20. Abantu mpereye kuri story zavuzwe hejuru, ni igihe abigishwa b'umwami Yesu Kristo, abafarisayo baje barabasanga baravuga ngo bariye batashabitse intoki badakarabye, ati rero hari imyanda yabagiyemo indani. Bazabibwira umwami Yesu. Rero nibwo hano yavuze ngo Yesu aravuga ati ibiva mu muntu nibyo bimuhumanya. Ibiva mu muntu nibyo bimuhumanya, kuko mu mitima y'abantu, kandi ijambo umutima yivuze umutima, ibivuze cya gice cy'umwuka, kuko mu mitima y'abantu havamo icyambere imigambi mibi, havamo guheheta, havamo gusambana, havamo kwiba, havamo kwica, kwifuza kubi, kugira nabi, uburiganya, iby'isoni nke, ijisho ribi, n'ibitutsi, ubwibone n'ubupfu. Iri jambo ubupfu bahurije hamwe ni itsinda ry'ibindi bintu byose bibi tubatavuze. Nari muzabyumva mu barokore, umuntu agenda ati ndahuye n'akantu karanyanduza, arashaka kwerekana ko yari mwiza none yahuye n'akantu kamwanduje, ahubwo yagaragaje ko cyamubagamo. Siko niyo mvugo y'ukuri dukurikije imvugo y'umwami Yesu hano. Ubwo icyabaye
umubiri wakoze akazi kawo. Yes, wasohoye icyabaga mu muntu. Niyo mpamvu nta mbaraga twebwe nta n'izi na zimwe. Yego. Oya rega yewe ngendeye ku byitangiriro hano urabona umunsi umuntu yakoraga icyaha yahise abyarwa na Satani. Yego. Niyo mpamvu Yohana yavuze ngo mwabana b'inshiramwe ninde wababwiye ko umujinya w'Imana unyibabwe mu yes muhungu umujinya w'Imana. Yesu arongera bisubiramo aravuga ngo mukomoka kuri so Satani. Kandi Satani nta kindi kimugenza ni ukwica no kwiba no kurimbura. Ibyo nibyo bibamo ba byumvikanye. Umuntu ukonekse kuri Satani uvuka kuri Adamu wa mbere avuka afite ibyo bintu muri we. Umunsi byabaga kandi abantu kuko bavuka biyobagiza. Umunsi Satani Satani asuka Eva agaca ku giti akarya gahano kuri Adamu ngo bumvise imirindi y'Uwiteka. Narimo mbisoma hano ndatangara. Bumva imirindi y'Uwiteka ngo bajya kumwihisha hagati y'ibiti byo mu ngobyi. Urumva bo bamaje kubirya ngo amaso yabo arahumuka babona ko bambaye ubusa. Noneho strategically urumva bayoborwaga n'umwuka bategereje ijambo rivuye ku mwuka. None babaye disconnected ku mwuka. Noneho rero wa mwuka wundi ari wo Satani usigara ubayoboye niwe ubabwiye ngo bajye kwihisha hagati y'ibiti byo muri iyo ngobyi. Nari ndimo ntekereza ndibaza neko ubundi ibyo biti byo muri iyo ngobyi byari ibihe. Yego. Urumva mu ngobyi hari harimo ibiti bitatu tubiziranyeho. Hari harimo ibiti bisanzwe, hariho igiti kimenyesha ibyiza n'ibibi, icyiza n'ikibi, hariho n'igiti cy'ubugingo. Ariko ngo bagiye kwihisha hagati y'ibiti bibiri byari biri muri iyo ngobyi. Byanze bikunze ntabwo ari igiti kimenyesha icyiza n'ikibi, nta nubwo ari n'igiti cy'ubugingo. Bari bari mu biti bisanzwe. Tubyumve mu buryo bw'umwuka. Tubyumve. Muri Edeni nta n'ibindi biti bibamo. Yego. Habamo igiti cy'ubugingo, hakabamo n'igiti kimenyesha icyiza n'ikibi. Ariko barabivuga hari ibindi biti bavuga nubwo batabitindaho. Yego. Ibiti bisanzwe bifite imbuto ziribwa. Yego. Erega ibyo bintu Imana ibiri kuvuga ni twebwe. Ibi twavugaga ni ibice bitatu. Ibice bitatu reka Bibiliya ivuga. Ivuga ibiti, Bibiliya iri kuvuga ibiti biri kuvuga abantu mu by'ukuri. Ivuga ngo nzabahindura ibiti byo gukiranuka. Impamvu birazari imbuto z'ibiti biribwa. Yewe. Ni ukuvuga ngo nuko ibi bice bitatu tufite byagenewe kurya. Yego. Igiti rero igice cy'umubiri cyo cyagenewe kurya imbuto zose. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo nta kintu na kimwe kijya mu mubiri kiwuhumanya. Yego. Cyagenewe kurya imbuto zose. Icyo kintu rero ntabwo Imana igitindaho kuko umubiri nta n'ibintu byinshi Imana ivugaho kuko irabizi ko ari turu. Ikoreshwa ibintu irabizi ko ari turu. Ari ibikoresho. Ubwayo yawuremye wera. Imurema neza. Nta kibazo ufite. Niyo mpamvu nta rubanza uzajyamo. Nta rubanza uzajyamo niyo mpamvu uzasiga gusororo. Ariko Bibiliya yivuga nani ari kubivuga mu Mubwiriza igice cya 12 arabivuga ngo akagozi ngo gatandukanye umwuka n'umubiri iyo gacitse ngo buri cyose gisubiraho cyaturutse. Umubiri wavuye mu gitaka ari gitaka ugomba gusubira mu gitaka kwakira ruswa. Ntabwo ujyanwaho n'ingaruka z'ibyaha. Ibyo bintu abantu bajya bimenya. Usubirayo kuko wavuye esprit y'umuntu ikajya aho yaturutse kuko yaturutse mu ijuru igomba gusubira ku Mana. Rero ni ukuvuga ngo umuntu wacu w'imbere ko twavuze ko ngewe ntari umubiri ahubwo ngewe mfite iki umubiri. Ni ukuvuga ngo nijye uzambuka kudapfa nk'uko abamarayika bameze. N'ubundi ariko mu Mwami Yesu twarabyanditswe ikiba gisigaye kuko Yesu yaravuze ngo unyizera ariho ntabwo azaba agipfuye. Uko bimeze tubijyanye neza. Yego.
ntabwo wenda icyo ushatse kuvuga iyo iki ngiki cyasubiye mu gitabo ntabwo haba habayeho gupfa yego ni ugutandukana haba habaye ntabwo ari gutandukana ntabwo mu gutandukana wenda urupfu rero bavuga Imana yavuze ngo nimurya no kuri kiriya giti no gupfa muzapfa ntabwo ari urupfu rw'umubiri oya separasiyo y'Imana y'umwuka w'Imana n'umuntu w'imbere niyo mpamvu Pawulo agaruka akavuga ngo umwuka wacu wongera guhamanya n'uw'Imana ko turi abana bayo ngo rero igihe umuntu yapfa muri Edeni umwuka we wari watandukanye n'uw'Imana mu yandi magambo yari asigaye ayoborwa n'indi mana kuko umwuka w'Imana reka turebe nka Efeso igice cya 4 nanjye nibyo nendaga kureba turebe nka Efeso igice cya 4 Bibiliya iravuga ngo imuhumekera mu mwuka wayo uwo muntu abo bugingo buzima. Iyi topic tuzayiganiraho ibyo twagiye tuganiraho tuzagenda tugera abantu ariko reka mbareze nka view gatoya kuri iki kintu. Efeso igice cya 4 umurongo wa 30. Yego. Haravuga ngo kandi ntimuteze agahinda umwuka wera w'Imana wabashyiriyeho kuba ikimenyetso kugera ku munsi wo gucungurwa. Bivuze ngo wawuri wavuze ngo umuntu avuze ngo munywa amazi burya bavuze ngo kutayanywa hari ibyo uhura nabyo. Yavuze ngo rero ntimuteze agahinda bivuze ngo iyo uteje agahinda niba uteze agahinda yagenda sibyo se bivuze ngo umuteje agahinda yagenda ariko byo dushaka kubivuga bitandukanye n'uburyo bw'idini bende da iki kintu cyatse kuvuga nicyo cyabaye kuri Galatiya ku Bagalatiya no kuvuga ngo Abagalatiya Bibiliya iravuga ngo umwuka w'Imana umwuka wa Kristo mu yindi mvugo umwuka wa Kristo azanwa n'igihe cyose umuntu yakiriye ubutumwa bwiza kubwo kwizera. Igihe wakiriye ubutumwa bwiza bw'umusaraba w'Umwami Yesu Kristo kubwo kwizera kuko Paul arabivuga akavuga ngo se mwahawe umwuka wera mumaze kwizera cyangwa mwahawe kuko mwumviye amategeko. Haravuga ngo mwawuhaye kuko mwizeye Umwami Yesu kuko niho umwuka n'ibyatorero b'abantu bari barabwirijwe na Paul mu gice cya 19 cy'ibyakozwe n'intumwa b'abantu bari barakiriye umubatizo wa Yohana bari barigishwe na Paul arababaza ngo mwahawe umwuka wera mumaze kwizera baravuga ngo ntabwo tuwuzi da. Paul akababatiza mu izina rya Kristo. Kubatiza mu izina rya Kristo ni ukubasobanurira Kristo bamwakiriye ngo bavuga indimi nshya. Umuntu aba afite umwuka wera. None icyo nshatse kuvuga rero uwo muntu wakiriye ubwo butumwa bwiza akabwumva akaba akiri umwana muri bwo si byose ngo bifite dimension akaba akiri umwana atari yagusobanukirwa neza. Uwo ngo agahura n'agasemburo ka gifarisayo bakamuroga. Niyo mpamvu Paul yabazaga Abagalatiya ni iki kibazo cyabaye ninde wabaroze mwatangije ibintu by'umwuka igihe mwumva ubutumwa bwiza mwabayiganya si byose biko byumva si niba navuze umwuka w'umuntu. Turanabihuza n'iki gice cya 13 cya Matayo Yesu avuga ku mubibyi asohora imbuto agaragaza ko hari imbuto zaguye ku kara izindi zigwa ku mawa izindi zigwa mu nzira izindi zigwa ku butaka bwiza. Bigaragara ko ajya gusobanura yavuze ko ari umuntu wumva yarabisobanuye aravuga ngo ariko amaso yanyu arahirwa kuko abona n'amatwi yanyu yumva kuko yumva. Ndababwira ukuri yuko abahanuzi benshi abahanuzi benshi n'abakiranutsi bifuzaga kureba ibyo mureba ntibabibone no kumva ibyo mwumva ntibabyumve. Nuko nimwumva umugani w'umubiki uwumva wese ijambo ry'Imana urumva ashyizemo akantu ko kumva ntarimenye umubi araza agasahura ikiribwe mu mutima we
uwo niwe usa n'izaribwe mu nzira. Urumva yarumvise ijambo ry'Imana, habayeho kumva. Iyo tuvuga kumva tuba tuvuga nyine kumvisha amatwi yayandi, ariko ngo ntarimenye. Urumva biraje ntibigize ikintu ripusa ngo rizamure muri turi kubyumvikana. Ubu kugira ngo tubyumve neza, originality yo kwizera ni iyi, kuzanwa no kumva, ariko kumva ijambo rya Kristo ukarimenye, kumenya imbuto ntawabyumvise bakayite abarumvise. Rero nicyo navugaga ku bagaragaza kwizera nibwo butaka bworoshye. Amen. Uwizera wese afite ubutaka bworoshye. Bisobanura ko abantu benshi ijambo ry'Imana ribaca mu matwi, ribaca mu matwi bakanaryumva, ariko baryumvisha umwuka w'abantu. Mbese baracyafite umwuka w'abantu. baryumvisha. Reka nguce mu ijambo, twaryumvishe kera tutarizera, twaryumvishe kera mbere ya hose tutarizera, ariko nyuma yo kwizera nibwo twamenye. Reka nguce mu ijambo, mvuga akantu gato. Abantu bose bumva ijambo ry'Imana, ariko abantu bose ntibaryumvira. Kuko impamvu mvuga ibyo bintu ni iyihe? Ni uko umuntu utumvisha ijambo ry'Imana nta rubanza afite, ariko umuntu waryumvise afite urubanza. Byanze bikunze umuntu wumvise ijambo ry'Imana afite urubanza. Niyo mpamvu Yesu yarabivuze ngo ubutumwa buzabwirizwa ku isi yose, muri Matayo 24, ngo nibwo azahera ko kugira ngo Kristo ahere ko agaruke. Ngo abantu babwiwe ijambo ry'Imana apana inyuguti. ubwo abantu ngiye guhita mpakugira waganira, kuko ushobora kubwira umuntu ukamwigisha Moridekayi n'ukuntu Hamani yaramumereye, nyuma ugahita uvuga ngo abantu bakira umwami Yesu ni bande. Abo bantu babisuzugura ntibaze, ukavuga ngo batesha agaciro ijambo ry'Imana. Ahubwo uvuga ngo umuntu ufite urubanza, Yesu warabivuga muri Yohana 12, akavuga ngo iyo ntaza kuza nta rubanza mwari mufite, akubera ko naje nimunyemerere icyaha cyanyu kigiye cyabaho gihoraho. Bishatse kuvuga iki? kuvuga ngo yaje se bivuze iki? kuko aza buri munsi mu buzima bwacu, aravuga ngo mpagaze ku rugi ndakomanga, niwumva ijwi ryanjye kingure dusangire. Ni igihe usobanukiye kuko Yesu Kristo niwe miruwari y'umuntu. Amen. Niwe ndorerwamo yacu. Iyo Bibiliya iri kuvuga, Yakobo ari kubivuga ngo ijambo ry'Imana ni indorerwamo. Iyo dushaka kumenya ububi bw'umuntu, ureba urupfu rw'umwami Yesu, kuko mu rupfu rw'umwami Yesu niho hagaragaza neza icyo yapfiriye icyo ari cyo. Uko tumureba rero duhishurirwa ububi bwacu. Uko umenya umwami Yesu bikubera miruwari hishura wowe uri we. Iyo umaze kumenya uwo uri we rero, ushobora gushaka umucunguzi cyangwa se gushaka umukizi. Ko aravuga ngo nazi abarwayi. Noneho rero umuntu wese wabwirishwe, kavuze mvuge nk'urugero, ukamugaragariza uwo ari we, ntabwo urahura n'umuntu ukamuganiriza ugaragaza ko buriya rimwe na rimwe bivuge mu mazina yabyo nabyo uzabibona rimwe na rimwe abantu bajya bashaka kujya kubwiriza ubuzima batabwirije umuntu urupfu. Iyo ubwirije umuntu ubuzima utamubwirije urupfu, urwo buzima wamubwirije mu guhindukira urupfu. Iyo ubwirije umuntu ubuzima utabanje kumubwiriza urupfu, ubwo buzima wamuhaye bumubera urupfu. Aho rero ugeze, aho ugeze niho nshaka kubikira bumubera urupfu. Aho ngaho ugeze niho ubwo nari ngiye kuvuga iki? Urupfu rero ugomba kubwiriza nuko umuntu wese ugomba kumwereka uwo ari we kuri side ya mbere, muri make ku buryo atongera kuvuga ngo Adamu yaraduhemukiye, bakabona ko ari we Adamu.
akabona ikibazo. icyo nshaka kuvuga, Adamu nta kibazo afite. Imana yamuremye nk'igishushanyo cya Kristo. Kandi itegeko rya mbere, muzi itegeko rya mbere Imana yatanze, ntabwo yitanze umusozi. Oya, iryo ntabwo ari ryo tegeko rya mbere. Imana ntuzarye kuri iki giti. Buriya rero nuko mutabizi, Adamu yari yaremwe, twari twaremwe. Ririya tegeko ryaziye kugira ngo rigaragaze Adamu uwo ari we. Yego. Buriya kera umuntu yari yabayeho, kuko itegeko ribaye nk'icyaha kitakibaho. Imana yabikoze byose, ahubwo mwumvike ikintu bimaze kuba byabaye, kuko mu rupfu niho hari igiti cy'ubugingo buhoraho, kandi urwo rupfu rwari rutaragera. Niba Imana yamuproteje, yavuga ati Adamu nzamucungura, ariko nzamucungura mucunguje umwana wanjye. Noneho nibwo azabona uko arya ku giti cy'ubugingo buhoraho. Si uko bitashaka akakiryaho, ahubwo igihe si iki, ahubwo hagomba kuzabaho gupfa k'umwana wanjye. Noneho yamara gupfa akabona kuza akajya kuri cya giti cy'ubugingo buhoraho, akabaho akarama iteka ryose. Adamu rero ntiyigeze aba disconnecte, nta nubwo umwuka yigeze amuvamo, ntawe yari afite, kuko umwuka ntushobora kumwakira ngo umugire. Ko mu Baheburayo bavuga ntabwo utakaza. Ahubwo mu rupfu rwa Kristo niho harimo kwakira uwo mwuka. Mu rupfu rwa Kristo niho harimo kwakira icyo kintu kidatakara. Imana ikimushyiriraho ririya tegeko, ntuzarye kuri iki giti. Itegeko rya mbere ryari, kandi ryari rije kugaragaza icyaha kiri mu muntu. Adamu rero wari waremwe, cyari igishushanyo cya Kristo uzaza. Baheburayo baravuga ngo ahubwo tubona Kristo w'Imana ari we byari byose biri munsi yose, niwe bihawe, ni mbese byose. Uwo nguwo rero niwe Kristo tuvuga. Naho uriya Adamu wa mbere waremwe yari umuntu usanzwe uri hariya, washyiriweho itegeko. Umunsi arishyirirwaho, Mana we, icyaha cyari cyamaze gusohoka, kuko icyiza n'ikibi cyo cyari gihari. Ariko Imana yo ni Imana, kuko ikiranuka muri byose, yateguye umwana wayo kugira ngo azatsinde icyiza n'ikibi. Burabwenge, kuko burabwenge nibwo Satani, mutazagira ngo hari ikindi. Ubwenge bwo kumenya icyiza n'ikibi nibwo Satani. Rero Imana yamutsindishije umwana wayo ubwo yapfaga ku musaraba. Nibwo rero habayeho kurya kuri cya giti cy'ubugingo buhoraho. Bivuze ikirere rero, ubwenge, ubusabwe buri mu muntu nibwo Imana yavuze ngo murindwe. Kandi wamaze kwizera akakira rya jambo, kera yamaze kwakira protection iri muri we, kuko imuturukamo imbere. Bivuga ngo rero turi guhishurirwa. Bivuga ngo Imana ntabwo iturinda ibiza bitwinjiramo, ahubwo Imana ihindura ibiturimo kugira ngo bihinde umwuka wacu. Ntabwo ari umwuka wacu, ntabwo ari uw'Imana. Umwuka w'Imana iyo waje muri twebwe uhamanya umwuka wacu uri kumwe n'uw'Imana, bihita biba mingled, biribariye, birahura, bikivanga. None uwo mwuka ukaza ukajya ukaba ugiye kugira iki? Kudrivinga cyangwa kuyobora ibindi bice byose bisigaye. Rero ikizana umugayo rero ni ikiri muri wa mwuka, iyo kitaturutse ku Mana. Ariko iyo giturutse ku Mana nta mugayo uhari. Bisobanuye ngo uburinzi nk'uko ibitwara ibihumanya umuntu ari ibiri muri imbere, n'ibimweza n'ibimuturukamo imbere, ariko bizanwe n'Imana.
so rero tugarutse ku ijambo twari turi imana uburinzi itanga ni rya jambo ryayo, ni Kristo muri twebwe, ni umwuka wa Kristo muri twebwe. buri defini ku bintu byose, buri defini ku mubiri nta mugayo, buri defini ku bintu byose. Noneho nk'uko mwene data yavuze ngo mugenzi wanjye turaganiriye arambwira ngo noneho ni nk'aho yashatse kuvuga ngo urukingo, sibyo? Kugira ngo tuze kumenya iki kintu, urukingo cyangwa ibindi bintu byose bishobora kwinjira muri spiriti y'umuntu cyangwa mu mubiri w'umuntu, kuko urukingo ibintu byose bishobora kwinjira mu mubiri w'umuntu nta kibazo bitwaye, nta kintu bitwaye. niyo mpamvu nta kintu wakorera umubiri ngo umwuka ubyungukiremo. niyo mpamvu Yesu yavuze ngo ntimugatinye icyica, ariko wagikorera umwuka umubiri ukabyungukira, kuko umubiri nta mugayo. ntugatinye icyica umubiri kidashobora kwica umubiri. noneho aho kugira ngo umuntu ajye kurwana n'ibiriho, ngo arwane n'urukingo, arwane n'ibiki byose bamugira inama ati birarinda umubiri wawe, ngo yamugiye ngomba kurinda umubiri. oya, ntabwo bishobora, ntabwo controversy ishobora kubaho. noneho bituruka mu mubiri bijye muri soro ngo bijye mu mwuka. ariko mwe ntabwo muba mwumva ko umuntu aba akiri muri ka kazi ko kwihisha hagati ya bya biti bibiri byo muri umuntu aba akiri muri ako kazi. ni ukuvuga ngo ukuntu Imana yaremye ibintu, protection yacu kuri ibintu by'umwuka ni ibintu bikomeye cyane. Nibi ngibi mubona isi igenda ikora, ntabwo buriya ibikomeye si iby'umubiri mubonesha amaso, ibikomeye n'ibiri spiritual by'umwuka, si byose. Kuko ikintu cyose tubona mu isi y'umubiri kimanifesta muri earth kiba cyahereye muri world, si byose. Kiba cyahereye mu isi itagaragara, ariko tukakibona kimanifesta mu isi y'ibigaragara. Amen. Buriya rero uburyo bwiza bwo kurwanya ibintu umuntu abubona bigaragara ni ukujya gufata, niba ari urukingo nyine ruhari, ushaka kurwanya urukingo, hari urukingo rundi rw'umwuka ukeneye rushobora kuneutraliza ibindi bintu byose mu izina rya Yesu. Don't care kwibaza ngo ni ibiki, kuko bose twabivugisha ukuri ko isi yongera ibintu byinshi, si byose igira byose. oya, isi mu by'ukuri igira ibintu byinshi, nta nubwo dukenera kubimenya ibyo ngibyo, si na ngombwa. icyo Imana yaduhaye no kwihesha amahoro, ariko ushaka kuyimenya ujya kuri world, ujya mu mwuka wayo, niho wamenya iyo ariyo. kuko abenshi n'ibigaragara babonesha amaso nabo ntibabimenya, kuko umwuka uyoboye abasenga Imana icyo bakwiriye kuba bamenya ni gute twarwanya icyo kintu cyo mu buryo bw'umubiri gihari. kuko urumva dukwiriye kuba turwanya umwuka wacyo ni ukomeye, si byose. niba tuvuga ngo hari corona, igikomeye n'indwara ni corona, hari corona igaragaye ihari ikwica, itera umwuka, si hora itera mu bihaha mu mwuka. uhita umenya ko mu mwuka hari ikintu, nimba hari ikintu kiri kwica umwuka w'umuntu, umwuka w'umubiri, si byose umwuka w'umubiri, uwo nguwo ni umwuka w'umubiri. ni ukuvuga ko hari ikintu kiri kwangiza umwuka. buriya n'izi ngamba zose muzabona zihari ku munyamwuka, yakwiriye kuba zumva no mu mwuka. kuki bahera kuri guma mu rugo? kuki bahera kuri guma? kuki abantu badakwiriye kumva ko bakwiriye kuba mu rugo? kuba mu rugo niho hari agakiza. kwitandukanya, social distancing, ariko avuga ngo azi ibintu by'umubiri gusa, kuki adashobora kumva mu mwuka, ariko byumve mu mwuka, kuko ibyo mu mwuka aribyo bikomeye. igihe uzumva ibyo ngibyo mu mwuka, ibyo mu mubiri ni potopoto, birayoboka. Amen. ibintu byo mu mubiri byahawe uburenganzira bwo kumvira umunyamwuka.
niyo mpamvu Kristo inyanja n'umuyaga biramuzi, biramwumvira. Amadayimoni aramubona akavuga ngo tubabarire tujye mu ngurube tujye hehe, akategeka ati ntabwo asaba ngo bavuge ibintu byinshi. None twitwa ko turi aba Christ like him, turi aba Yesu. Si ikibazo gikomeye. Izo nduru rero zituruka kuba abantu batari mu mwami Yesu. Ngewe nicyo kintu navuga gikomeye cyane. Rero mvuze kuri ibyo bintu byitwa kurindwa. Agakiza twakira ku mwami Yesu Kristo, efe ya mbere cyangwa se ingaruka kayigira muri esprit y'umuntu. Niho hantu hambere Imana ibanza kutubyara, niho hantu hambere Imana ibanza kuduhereza ubuzima, kuko umuntu aho yapfuye ni mu mwuka we, ahantu igomba kuduhereza ubuzima, ahantu twari twarabaye atake, twarafashwe mateka, kuko Satani ni umwuka, ahantu yafashe mateka ni muri esprit, mu mwuka wacu. Aho hantu niho umwami agomba kuza kubona ubuturo, agomba kubanza gutura. Aho rero haba harinzwe. Amen. Baharinzwe. Uburyo bwa kabiri rero nabwo nubwo bwose buba buri kubiye mu kintu kimwe, kuko agakiza ni impano imwe ariko ikubiyemo ibindi bintu byose, kuko nk'uko umwana avuka ibizamugira mukuru bimurimo, ariko bigenda byimanifesta bitewe n'igihe. Ariko asabwa kurya, hari ibyo arya bigasembura ya misemburo iri muri we agakura. Nicyo Paul rero avuga mu Baroma igice cya 12, akavuga ngo muhinduke mugize imitekerereze mishya, soyez transformés par le renouvellement des pensées. Muhinduke mugize imitekerereze mishya. Watsindishirijwe muri esprit yawe, wumvisha ubutumwa bwiza bw'umusaraba, ukamenya ubuntu n'imbabazi n'urukundo no gukiranuka Imana yaguhaye muri Kristo Yesu. Ariko rero hari ukuri ukeneye kumenya muri wowe, kugira ngo intekerezo zawe, kuko aho watsindishijwe siko warutsinze. Ni agakiza Imana yahaye abantu babi ariko baratsindishirizwa, bahinguka imbere y'Imana atari gukiranuka kwabo, ahubwo kuko gukiranuka kwa Kristo. Ariko bo muri bo bafite imitekerereze mibi, amarangamutima yabo ni mabi, n'ubushake bwabo ni bubi. Bakwiriye kumenya ubushake bw'Imana. Rero ni ukuri kw'ijambo ry'Imana nanone, uko wakumenye niyo mpamvu baravuga ngo abogesha amaraso akabagisha n'ijambo rye. Kumenya ukuri kw'ijambo ry'Imana nabyo bikagutunganya mu ntekerezo zawe, amarangamutima yawe n'ubushake bwawe. Amen. Umubiri wawe uko esprit yawe yari ikocamye, niko n'umubiri wawe bigenderamo. Rero n'umubiri wawe ukarindwa. Amen. Ukarindwa na kwa kuri wagiye umenya. Umwami Yesu akaba yujuje umwuzuro w'agakiza muri wowe. Nibyo nashaka kuvuga. Imana ibamugisha. Amen. Basi bari ushaka kugira icyo wongeraho dusoza. Yego. Navuga ngo umuntu ushaka kurwanya ikintu ntacyaje cyangwa kumva afite ishyaka ryo kurwanya, akwiye kubanza kumenya umwuka wacyo. Yego. Kuko nta cyiza kidafite umwuka kandi n'ubwenge, sibyo? Ibintu byose tubona bifite umwuka wabyo, bifite cyangwa byose bibeho nk'uko mwene data yavugaga, kugira ngo manifestation ibeho nuko haba habaye spirit yacyo. Rero ubasha kumenya umwuka wacyo, ushobora nibwo wamenya uko ukirwanya. Ariko ntabwo dufite iyo ability, sibyo? Ko ibyo dufiteho ubushobozi ntibibera mu mwuka w'abantu, ntibirema mu mwuka w'abantu. Kuko ntekereza ko mu mwuka w'abantu nyine harimo spirit yo kuba, cyangwa mu mwuka wo kuba habaho gukora urukingo cyangwa gukora ikindi kintu, cyangwa gukora telefone cyangwa ibindi bintu byose bigaragara, cyangwa amazi, hari igitekerezo kiba cyabayeho runaka. Yego. Ibyo rero nta hantu, kuko uko bimeze biri mu mwuka w'abantu n'uburyo babayeho. Ibyo rero biri mu buryo bw'uko abantu babayeho, muri wa mubare twavuze, mu mibare y'abantu nyine. Noneho iby'Imana byo biri mu mwuka wayo, ariko iyo turimo kuvuga umwuka w'Imana ntitwibagirwa n'umwuka wande wa Satani. Kuko umwuka wa Satani wo uzanira umugayo bya bice bitatu byose twavuze, sibyo? Noneho umwuka w'umuntu cyangwa spirit y'imibereho y'abantu irahari nayo, iby'abantu babayeho, ibyo abantu bakora, iyo nayo ibaho.
sibyo? Maho ngaho naho hagomba kuba hagengwa n'umwuka w'iki w'Imana, kuko niko ubuzima bwacu bugomba kugenda. Ariko icyo nshaka kuvuga ni uko nta n'ikintu na kimwe gishobora kudusenya giturutse hanze kuruta icyatuvamo. Niyo mpamvu dukeneye Kristo n'umwuka wa Kristo muri twebwe kugira ngo bya bindi byose bibe birinzwe iteka ryose, kugira ngo tube ibitambo byera bishimwa n'Imana. Ariko kwizera kwacu gukwiriye cyangwa kwikorera kwacu gukwiriye, sibyo? Kuko umurimo w'Imana ni kwizera, turabizi. Kugira ngo tube ibitambo byera, tube ibitambo ngo umutange imibiri yanyu. Nta kindi, ntabwo ari gutanga, ntabwo ari ngo dufate ino mibiri yacu tuyitange, oya. Iyo umwuka w'Imana kwinjiyemo, umubiri utanze Imana. Iyo wakiye kwizera muri wowe, kuko umubiri wo ni igikoresho. Ni nk'uko utarizera uba waratanzwe kuri Satani, kiba ari igitambo cya Satani. Umubiri waratwanze kuko urusohoza ibyaturutse mu mwuka w'Imana. Noneho iyo wizeye, kwizera bituma ibintu byawe wa mubiri wawe urawutanze. Wakiriye umwuka agiye kubeshaho bwa bugingo butange message kuri wa mubiri manifesting ibintu. Ni ukuvuga ngo umubiri yacu iyo dukoze igikorwa cyo kwizera tuba dutanze n'imibiri yacu. Byose bigomba kuba bigendana, kuko directly hari ikintu kivutse muri wowe, uravutse ugiye gukura, Imana igiye gukorera muri wowe. Niyo mpamvu rero umubiri wacu urindwa kugeza igihe Kristo azazira. Ngira ngo turimo gusoza rero, bene data, ntimutere ubwoba cyangwa ngo mwikange cyangwa ngo Satani abashuke. Amayoberane ya Antikristo atangira abayobye ababwira ko ibiza byose bije mu mubiri cyangwa ibyo mufata byose hari ikintu byabatwara, cyari icyo mushobora gukora mu buryo bw'umubiri ngo byifashe umwuka. Ntacyo. Iryo ni ikosa. Abantu bakora ikosa ryo gucurika ibintu, kuko barashaka umwuka niwe uyobora ubugingo bukazana rekomandasiyo cyangwa se komande ivuye ku mwuka ugahereza umubiri ukabipurimentinga. Rero abantu bashaka gukoresha imibiri akazi k'umwuka, which is imbuto. Icyo twabwira abantu, ntihagire abantu hari n'ibigarukira, hari n'abandi, hari abakoresha gutyo, hari abakoresha umubiri, hari n'abandi bahera muri soul itaraba inspiré n'umwuka w'Imana, igashaka gukora ibyo ari babandi baguma mu bishusho cyangwa mu bishusho, baguma mu mitekerereze y'abantu. Abo bantu banakunda gukoresha icyo bita conscience. Ako kantu uzanye ni keza. Hari abantu bizerera muri conscience, bakavuga ko umutimanama ngo ari wo Imana ikoresha kugira ngo igire umuntu inama. Rimwe na rimwe jyewe ndanabyumva kuko umutimanama nyine uva mu byo umuntu yumvise akabyizera. Niba twarumvise ijambo rya Kristo, ubu n'ubundi umutimanama uza ari ijambo rya Kristo. Ariko abandi bera ko banakoresha uwo mwuka atari n'ijambo rya Kristo bumvise, ahubwo barumvishe ibindi, usanga wa mutimanama wabo n'ubundi ugaragaza ibitari iby'Imana, ugaragaza iby'umubiri. Reka rero dusoze. Reka dushimire abantu mwese mwari mudukurikiye. Niba hari umuntu ufite ikibazo yumva yatubaza, ujya muri comment tubaze, kandi niba hari n'inyunganizi wayiduha. Icyo twifuza nuko abantu bamenya ukuri, bakava mu binyoma bya Satani, bakava mu byo Antikristo yimitse mu bantu bitari ukuri kandi bijyana abantu kurimbuka. Icyo tubasaba ni gukora subscribe, niba hari na comment waduka iduha nta kibazo.
imana ibahe umugisha. Bye bye.